Amasaha yagiye, wajya mu kazi ukanambara umupira wa kabiri. Imbeho yo kuri moto ndayisi bimeze nabi, dore ko imihanda nayataka. Use Mana yanjye, uyu munsi biracamo cyangwa Nyagasani Mana kanshyire ngere mu kazi, ndebe ko uyu munsi byaza kugenda neza. Uyu munsi ndashaka amafaranga nk'uwayataye. Mana, ikintu cyo ngusabye, undinde impanuka kandi ume guhaha nkaronka, umuhanda wugeremo amahoro, usohokemwo ayandi. Kandi icyo ngusabye, umpe amafaranga. Karine, Karine! Karame, papa. Yanzanira izo kasike zisangisha hariya kuri moto njye mu kazi. Akira kasike, papa, nabigize. Mwana, ko watinze? Sha nategereje nahebye. Nari nazibuze. None se mu rugo bimeze bite se? Bimeze neza. Wanyweye icyayi? Umukozi ari mu biki? Arimo aroza amasahani. Ari koza amasahani. Rero nanjye ngiye mu kazi, urabona mama we ntawe uhari, urinde urugo neza. Kandi ikindi, si ugire muri televiziyo. Ese papa, ndakora iki? Umukozi byose si ubishinzwe? Urakora iki? Uratinya ukambwira ngo urakora iki? Wiga usubire mu masomo, sibyo? Uribuka amanota wabonye ukuntu ameze, uribuka ko nayanze. Wige usubiremo neza, kandi nawe ukubwiye ngo nuba uwa mbere noneho nzakujyana hahandi, sibyo? Ntuzambeshye. Ntabwo nakubeshya, mwana we. Wowe subira mu rugo, murinde urugo neza, nanjye reka njye mu kazi. Ubwo turi bwatahane na mama wawe, nawe araba yagashoje, sibyo? Sawa nyine, urugendo Kandi urinde rwiza. urugo neza, ndagukunda. Oh, nanjye reka njye mu kazi. Mana, gusa nyine undinde kabisa kandi nze kuronka nanjye nkajyemo. Ah, nta kintu nibagiwe, ariko ibyangombwa ndabifite, nta kintu nibagiwe. Dore rero papa aragiye. Buri kintu cyose cyangwa ni wowe ugiye kugikora: ugiye guteka, ugiye gukubura, ugiye gukoropa, ugiye gufura, kandi ugomba kumfurira n'amasengeri yanjye. Ntabwo mbyumvishe neza, binsubiriremo. Ugomba gufura amasengeri yanjye. Nese ibyo ni ibitangaza? Ako ni akazi, ariko reka nkubwize ukuri, ngomba gukora bimwe nawe ugakora ibindi, kuko nawe uri umwana wo mu rugo, umwana wa bosi. Barakubeshye. Niyo amafaranga baguhemba twaba tuyagabana, ntabyo nakora. Ahubwo siko numva uri kwibyimbya, ngiye kuguha n'amakariso yanjye ukayamesa. Noneho ndapfuye. Wishwe ni Reka nkubwire, na mukuru wawe ako kazi nigeze agakora, kandi ngo muravukana, kuki utabimubwiye ngo abikore? Papa yarakuzanye ngo ujye ubidukorera, ntabwo ashaka kutuba. Ariko buriya abakozi twaragowe. Mfite akazi hano. Babaga musize. Guteka. Amafaranga muhembwa mama mwayatoraguye? Amafaranga duhembwa mba nayavunikiye. Mfite ibintu hano babyanzanye ngomba gukora mpemberwa. Buri murimo waho wose urakureba. Tugomba kubifatanya. Nose tugabana ari papa umushahara papa yari yaguhemba ku kwezi, ukaza ukambwira ati: "Akira nguhereze na 5 ugiye kurya irindazi." Wajya ugabanya. Igihe nikigera nazi bizakunda, n'iryo rindazi uzaribona. Bizakunda wasubiye iwanyu mu Tugomba cyaro. Ariko reba ukuntu waje umeze, ukuntu umaze kungana. Iwacu ni mu mujyi, mwana. Nta mwana w'umujyi ukora akazi ka karyasi wa muhungu. Kubera iki? None se mama na papa niba barambyaye, njyewe nzakomeza mbicare iruhande? Nanjye ngomba kujya gushakisha nk'abandi. Nkawe ngo waje mu kazi rero. Ariko abana Kubera ba ugomba bosi amasaha y'abakire si ugomba. Abana ba bosi murasuzugura. Moto, moto, byifashe ute se? Yes, boss. Ah, ni sawa. Bimeze ute se? Fresh. Ko wansimukanye hano imbere se? Twagiye kabisa. Hagana? Hariya mu bikoko. Sawa sawa, ni 500 zone. 500? Yes. Nzi ko ari 300. Boss, 300 yacyatega moto koko? Ni 500 kabisa zonyine. Ariko ntabwo ari kure cyane, nawe urahazi rwose, ni hariya imbere n'intambwe Nta nkeya. kibazo, ni 500. Nanjye niyo mpamvu nguciye make, kandi dore uri umupatro mwiza we, none abishaka wenda urenzeho ibiceri. Nuko abamotari hano babuze. Ariko Niyo mpamvu. nanone- Ariko uba uri guhenda nawe. Wapi. Itatu. Boss, wapi pe. Ntabwo ari ukubera babuze nicyo giciro, n'abandi bose wahagarika niyo bakubwira. Reka Ahubwo twumvikane. wenda abona ntari umwe. 400. Uri n'umusirimu, wenda ume 700. Se boss, Wurije 200 zose? Njyewe amafaranga yagenda ni 500, izo 200 ubikore nk'umupatro kuko 400 nanjye ngiye urayarya? kugutwara neza, nta kibazo. Nyine 400 urayarya? 400 koko. Ako wagiye ureka. Kahakira tugenda. Abakire b'iki gihe we ni hatari. Twagiye se boss, abakene bazatanga amafaranga menshi, abakire mutange make. Ntabwo uzi ukuntu ibiceri byabuze. Ubu se 400 wayagura iki ko? Twageze bose, ariko uramenze. Urabona se atari hafi, ntabwo ari kure cyane rwose. Ngo nuko narishe ahantu tugendera 1000 maye 400 koko. Ne nta kundi nuko hari umuntu narinje gutorera hano. Kamako naka. Bose nyine wenda wuzuze sekisa nukore. Dore urugendo dukoze rwari runini pe. Nawe urabizi kandi izi moto dukoresha ziba ziri kunywe sasa. Nta kibazo bitewe n'ukuntu mbona ufite experience mu kazi. Ndagutira ako kajana mwana wanjye, nta kibazo. Boss. Ariko nyafite kuri phone. Boss ko nta phone ufite. So waburana na madamu wawe nta mugore ubona. Basi urarenza ayo gukata, shyiraho nta kibazo boss, urarenza ayo gukata. Rega benshi batwishyura kuri phone si tunayabone nicyo kibazo. Ariko nyine urenza ayo gukata dore byarakomeye dore uranamense nyine ariko urenza ayo gukata. Mbwira nimero. Zana nziguwe nta kibazo boss. Yageze nayohereje, shyiramo pin, amazina nayo ngayo, nzabareka turebe. Aya boss natabashyiraho akantu koko. Ariko abakire b'iki gihe mana. Oya nta ribi. Nta kibazo wakoze boss. Asante. Nta kibazo. Beni. Sawa rero dore ubwo nari nkwerekeje, warakoze kudusura, twarabigushimiye, wagize neza kudusura. Ariko ikindi kiyongereyeho, uzareke iriya mico yawe ntuzayisubiremo rwose, dore uracyari umwana. Iyihe mico se? Iriya mico yo kwitwara ku bahungu kuriya. Ku bahungu? Gute se? Gute? Nose ubwo wowe ntubibona? Iriya mico ukomeje kwitwara ku bahungu kuriya ntabwo yakugwa amahoro rwose. Cyambere nuko mbikora nkarya nkamera neza. Ako wa mwana we, mu rugo nibakugaburira koko ukamera neza. Bangaburira ubwo bamenyera buri kimwe cyose nkeneye. Urumva ugisabye papa we yakikwima. Shamba barara wa muhungu we ntabwo uzi. Uramenye bitazakubyarira amazi n'ibisusa wa mukobwa we. Ujye witwara neza ariko uheshe n'ishema umuryango. Sawa nzagerageza ndebe. Yego ujye ukomeza ugerageze nyine, reka nanjye nsubire mu rugo njye gukora imirimo dore ntaza gutongana n'umusaza. Nanjye reka ngende mu rugo barantegereje. Sawa naribi. Ugereye amahoro. Sawa. Biriwe mota. Motari. Karibu kiriya. Urantwara ntabwo ntwara. Se kuza uvuga nawe mukobwa mwiza. Nuko mfite gahunda yo kugenda. Ahaha. Kandi nkabona uri kandi ubu wabona uri kunyirukasa ari umusore ugiye kureba. Nawe ngiye kumurasa birakureba. Nyine ubwo washyushye nta kundi. Ejo nubu uri kuririmba urwo wabonye. Nzaba nigaramiye ugiye. Cyuwasa hano hari izuba uri kubona riri kwaka byibura. Gabanyamagambo ugiye. Magambo. Sanze nimereye neza. Uje ushihura mbwira neza nkugeze amahuma yawe. Urantwarira ngahe se ahubwo mbere yo kumbwira gutya? Mayi umukobwa ara. Ugiye he? Ngiye mu mujyi. Mu mujyi. Yego. Ufite icyatanu se ugifite? 800. 800. Umukobwa ugiye kureba umusore se atanga 800. Kubera iki? Amafaranga make ugiye kumpa. Make ugiye kumpa. Urama amafaranga 1000 kitavaho n'igiceri cy'icumi. Kuko wabyutse unkurira imyumbati. Sasa reka nkubwire ikintu. Amafaranga yayajyane usanze nimereye neza nibereye muri pose. Ariko umumotari bw'iki gihe mwishyize hejuru muri panika. Ubona yicaye kuri ako kamotero kagira ngo yanjye. Kandi uvuye iwanyu ari njye uje kureba. 1000 wabuze nayo urya byibura gato. Ubwo na Everest 500 sibikureba. Urumva? Bigira amaso se ngo birandeba. Okay, reka tugaruke kuri ibyo. Sawa mukobwa. So uje usanga nibereye hano koko? Nze kuba magusaje nuko ndeba uri ku ndege umeze nk'umukobwa uteze umusore. Man. Cyangwa umeze ahubwo nk'akagabo karindiriye ko baza kukayikiye. Hera ku musatsi wanjye umanure urebe na moto yanjye. Umusatsi se ubwo ureba ngo uhera kuri kasike. Okay, tugabanya amagambo. Singutwara noneho. Ngororera. Komeza aho wari ugiye. Komeza aho wari ugiye. Kereka nigende n'ubu gusigaye nyine 1000 nabyemeye nyine ze na kasike. Uvuze? Uvuze ngo iki? Zana akazi kuntware, si 1000 Ariko itonde. Warumbwiye. Sha, njyewe nta muntu ajya anyihutishe. 1000. 1000 si cyo warunyatse se? Ya, urabizi, niba ukeneye ko ngutwara utamaye 500 ubu tuvugana, nta n'inyinya twara. Ni ukuba wigize umuntu. Njyewe urampa 500, si Ngaho. ukimpa. Ngaho zana. Undi se mbere yose wigiraga iki? N'ubundi ubukobwa waba ugiye kureba isoresore z'iki gihe, ni uko mwigira. Njyewe nta mukobwa ujya unyigwaho. Ntunkureho. Icara aho, ugende bakupanure ibyo bawe, ibyo wegera kugira ngo si ugiye gutandaraza. Ikindi cyarerewe. Icara neza. Nicaye neza. Wicaye neza. Nicaye neza. Ambara kasike. Ntunyicire umusatsi, tugende kata. Banyekeye umusatsi. Ngaho caho. Utunyikire kata, umusatsi. Kata nyine ubundi tugende. Kasike se kuyambara bisaba iki? Hako washyize kasike muri ibyo byuya? Ngaho nyine. Tukagenda. Atsa moto tugende vuba. Iyo kasike yageze muri ibyo byuya cyangwa? Byo na bene wanyu. Ibyo wegera, funga, funga kasike. Ku nk'iki cyakakije moto, ubundi tukagenda. Iki ngiki kintu kandi ubu Waretse mukanya urabona kutugaho ubutabazi. ishwanga. Bari kukupanura, wakwitonze. Barakuroze. Nyegera kandi. Mwegera. Ariko sinyegera, unyegera. Ibyo ntabwo bindeba. Ajya kunyanduza mwandaya, nta handi muba mugiye kureba. A few moments later. Ah, sister, twageze, tugeze. Njye hariya hepfo mu Kiyovu. Shara, ni bibiri byonyine pe. Sawa, tugende. Agira vuba tugende, ntari uri kwihuta se? Ntabwo ari cyane. Sawa, twagiye. Twahageze, sister. Mutangarurira nyine. Ngo iki? Ngarurira. Ese ubu ko uvuye kuri moto umpaye amafaranga wa mukobwa? Ahubwo nyishyura nigendere. Nyishyura nigendera, ahubwo ari njyewe. Wishyure se wantwaye cyangwa njye nagutwaye? Nyishyura nigendere. Urwara mu mutwe. Ariko nizere kuri kwiganirira kandi Kwiganirira. ndumva naniwe, niriwe mu kazi, nta burage nyine. nyine. Kunkoresha ni byinshi, mbabarira nyishyure moto. Uri kwikinira cyangwa? Ndasubira ngende kwikinisha. Manya, aka ni akaga mwakabyana. Wampaye amafaranga nkigenda, mwana w'umukobwa. Kandi avuze induru wanga kunyishyura. Ok, reka nze maze nduru bivuze. Uranyishyura si unyishyura? Ahubwo wowe nyishyura. Ariko mana yanjye, nibazaga impamvu naguciye amafaranga ugahita ujya kuri moto, kumbi nibi wari wagambaniye. Ibihe? Ibyo wigira byose, abakobwa b'i Kigali, yaba umuto yaba umukuru, mwese muri bamwe. Nyishyura si unyishyura? Ahubwo wowe nyishyura nigendere, kandi avuze induru moto. Nyishyura wa mwana we, nyishyura. Ko mbona uri umwana, ko mbona uri kunyigiraho umunyabwenge cyane, nyishyura amafaranga yanjye nigendere. Ahubwo uranyishyura cyangwa ngo unyishyure? Njyewe ntabwo unyishyura cyangwa uranyishyura? Nyishyura amafaranga yanjye, nyishyura amafaranga yanjye. Moto njyewe. Nyishyura amafaranga yanjye. Mugabanye kurwana. Yishyura amafaranga. Bite? Oya. Uretse, Muretse. uretse. Oya, muri muretse, ko muri kurwana bite byanyu? Uretse ibyo Wanyishyuye, iby'abakobwa b'i Kigali ibyo mwigize kandi nta umwana muto nta Ariko mukuru si ukiri i Kigali. ibyo mwavuga, Yishyura ibyo amafaranga mwavuga, yanjye ibyo nigendere. kumva. Avuye kunkoresha ibyaha, ngende umwana muto, kuki atanyishyura? Ibiki? Ngo iki wa mwana Uvuze ngo w'umukobwa? ibiki? Kandi naguhamagarira polisi wa muhungu. Njyewe? Niko mu ibyaha hari ibyo mwapanze mutuzuje. Kandi nabihakanye. Oya, subiza. Uvuze ngo iki? Subiza. Nasi ibyo uvuye kunkoresha. Umwana w'umukobwa ungana gutya ntari biri hanze, ntabwo ubizi? Sha mugabo, ku izina ry'Imana, njyewe uyu mwana nari muzanye nk'umugenzi, ameze ndamuzana mugeje. Gutera imitwe. Nubona atari imitwe, urabona ari iki? Nyamara ubu naguhururiye.